Ngo itabi 5 ngende umugore. Ariko sha, urabona ko nkuruta. Ko urimo satanisha. Uri kubona imvi nazanye? Uri kubona imvi nazanye? Halo. Umeze gute umuhungu? Ereke shawu wize unseka beti beti se nyine wowe ukipinga kubera iki mwana? Niyo mvuyemo nyine wabimenye tu. Uzi amafaranga ndiye? Yananiye kuyabara we. Mbanje kunyura kuri banki nyine bantizeho kamashini kamwe kabara amafaranga kayansubiriremo nje yananiye. Ibifaranga byinshi wana Yesu umwami wanjye. Imifaranga imikino kino no gitukuye cyanditseho 5 niba n'amazera angahe ikaba yaratatura ariko ntabwo nzi uburyo bakita nimba ari icyangahe ngo ndakimenya ninshika kuri banki shawe cyangwa urakize inyuma iwanyu shawe mbikwere ndaje wakinduwe iri ni ipinda mwana kambike tugira unturuka inyuma akageni yana y'isi y'amafaranga. Jesus, Jesus. Wakayimbwa impanuka ihiye. Urebye ibibazo nari mfite dawe. Shaye umufungo ndabona ari danje. Ndakize birarangiye. Amazi. Franka se yaba yarayuramo? Ntibishoboka wanjye. Franka nayanjye. Mugabo. Reka reka. Tinda cyane neza wa Mungu. Kwajya nkamwe mwana tuyahita gute? Jesus. Ngo itabi 5 reka nze ndebe mwana reka nze ndebe kirimo ungobye gato mwana ibi ni ibyishimo by'ipina mbito mwana uravuga 5 nkumva itabi Yesu mwami hano harimo n'indi itukuye we harimo n'indi itukuye yo yanditseho 2 reka nze ndebe nimba kandi ndebe nimba ariyo wangu kandi ndebe rwose Yesu mwami Jesus. niko Yesu Amazi. niko yanyuze mu ipata bose bazi ntabwo nta mafaranga. Warasaze wowe umugwayi. Ibisazi uvanye iwanyu n'ibisazi bwoko. Ipina nk'ini wewe warikura he? Ipina nk'ini wewe warikura. Egeraho. Ipina nk'ini wewe warikura. Wote ni jao. Egeraho. Mugabo ufite ibibazo. Ibibazo uvanye mu rugo rwawe nuko azakubindura amushenzi. Urashize noneho. Ko utwe nk'ino none. Niki se niki? Umwami wanjye. Nyine wowe tuke nkino none. Gutukura se ni ibiki? Dore uri gutuma ijya ibyondo kandi nawe Wumva. ndabikwishyuza we. Ndabikwishyuza uri mu mikino. Mugabo ndagucika. Ariko se umuntu uranze. Wose uranze. Ubundi uranze wa mugabo. Umenye inkurarire se. None ushaka ko umushaka ko ari ipinda ryawe. Yawe se byanditseho. None unyuze muri nzu ubona hari undi muntu uri muri uretse njyewe. Jesus. Turagwana kandi. Yampaye. Ubwo akanyita amafaranga. Kuba yataye se hano hari umuntu wari uyasigaye yacunze. Mana nyagasani. Bajya bavuga ngo iby'indangamuntu yarabitanze. Ariko ntabwo ari yabihaye. Eh. Umva wa mugabo we. Ntunzi kandi nanjye sinkuzi. Uri kubyumva? Urampa amafaranga yanjye. Turashize none. Assalamu alaikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urimo satani. Uyu munsi ndahiye. Yampaye. Mana we. Ibyo bitera ubwenge buke. Mana we. Nibutse gatanu na Petero nagujije umugore ntaranyisha. Mana we. Yesu nyagasani. Kano ndahita nahukana pe. Nungu tere kuyambe. Barayatwaye impaka zariya. Amaki nyine. Barayatwaye arirukanze nyobeye irengero jefe. Umusenami yagiye karagiye nk'umuzimu. Nanjye ngo umugabo ari bwoko ki. Yampaye. Aha noneho icyo kintu batwaye cyari kingana ute? None nyine byari ibintu bitatu. Mwene birabimeze ajya babyita gute? Ajya babyita gute? Amafaranga. Hano hamwe ngo ni 500 ngo bitanu. Ngo bitanu. Bagutwaye bitanu. Kumwe n'ibindi binoti byinshi. Yampaye. Nyine nahimvuye urabona nahimvuye muri beti. Ariko nibuze naguje n'umugore. Abagabo nk'imwe nk'abo ngabo ntawe nari mperutse kubabona pe. Ni ukuri kw'Imana. Shawe nawe bazayikwita nuyata. Gusekura urushyi ayo mafaranga yaguye. Ndagusekura gukuramo amenyo ngewe. Uyambe. Mana we. Nta kibazo ndayanya ngenda yaguha. Nawe ukomeje kumbana ibamba pe. Warunkubise ukampa izo noti kuko. Nyamuneka. Ngewe cyakoze ikintu nagufasha. Ngaho se ngaho ugiye kuyampera ubuntu se. Nahita ngukunda. Mana we nahita ngukunda. Utanyurira se nyese ndi umugore wawe. Nakujyana mu irimbi kapfusha. Mana we. Iwarenze kunyiba amafaranga pe. Wa mugabo ngo wanjyana. Wagize amahirwe bakwiba amafaranga ntibakwiba ubuzima. Yewe nakwiba roho. Urambona. Nimba rufite nta kibazo. Noneho njyewe kamenye nubishaka ahubwo nta n'akazi ufite nyine basi ngakora nyakuremo. Ndebe ko umugore atandaza hanze. Ubona rwakukundarira muri toilette yicuranga. Ukayampa. Babyi nyine. Kayajya. None ngiye kuri kwa musya ko nyagira uti. Nge ndi umuntu w'umugabo ndakajya amabyi. None ngiye ndi umugore. Ariko sha urabona ko nkurute. Ko urimo satani. Uri kubona imvi nazanye. Yampaye. Uri kubona imvi nazanye. Wazanye Cyangwa uriya musatsi yawe n'amafaranga. wazanye imvi ntugasekwe. Uri kumva wowe mu buzima bwawe wakora akihe kazi? Akazi numva nakora gukora nko muri banki mbara amafaranga. Yego. Kujera abakozi bakora muri iyo banki. Uziko Niko bikaze. nshobora nyine muri make. Abana n'umukire n'umukire. Nakakubonera. Usobaye ufite amashuri. Ariko ikintu cyatukuye amaso nk'ikinkuru urumogi. Ndafite amashuri ndafite. Amashuri afite ufite angahe? Atandatu yisumbuye. Amashuri atandatu yisumbuye. Mbese uri kumva ari amashuri ari ibintu by'ikirenga kuba ufite amashuri yisumbuye. Njyewe mfite kaminuza zirenga 9. Turashize none. Boss ariko urabizi. Kandi bagiye. Yagira ngo 6 yisumbuye. Ni atandatu abanza. Urumva ko ayo nyine ari yisumbuyeho kuri atandatu yisumbuye. Jesus. Eh? Wasanga warize no mu kiburamwaka wowe. Ahubwo nyine waza nacyo niga bakora ikiburamwaka. Ikiburamwaka ni primaire, secondaire, ikiburamwaka. Wize ikiburamwaka, ndi kubibona. Ni ikiburamwaka kinini. Hanyuma muri utwo tuzi twose wavuze tubyorere, nta na kamwe wabonamo. Vuga akandi kazi kwanza nkwereke akazi njyewe nakubonera: gukoropa, guhingisha abana, wenda se n'ibi na biriya bintu byo gucukura amatuwareti, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mbega nibyo nakubonera. Bose Nimba sinagashobora pe. Wumva ako kazi ukemera, Ako sinagashobora, sinkubeshye. Tugende nguhereze akazi, tugende nguhereze wowe akazi ngiye guhereza, sibyo? Yego bose, kazi kameze neza. Ndabona ngiye guteka ku kabati mu rugo, ukaza wirirwa ubyina ugasetsa abana banjye. Ubundi utayamba. Muvandi, nunkarabya nako nzakugira. Ningukarabya, njye nagukarabya nakubyaye, wangegera nagukarabya nakubyaye. Nzi bose mujyanye iwawe ku buntu. Ariko ibyinyo bizakarakara, usubira gukaraba ngo nzagukarabya. Ntubaze ngo ibiryo byiza ndaza ntari bazakarakara, ariko nariye. Jesus. Yego. Bose ntubirakariremo nyine, ntabwo njyanywe n'ibiryo, nje kwanirwa nsetsa abana bawe. Turashize none. Ndaguteka ku kabati gutyo uze usetsa abana. Baza baseka. Muri make televiziyo ngiye kuyigurisha, wowe ndaguteka ku kabati, ubundi hejuru nyine uze usetsa abana Aho bawe. ikiguzi rero ko mpindutse televiziyo. Ngo ikiguzi cy'iki? Izi zimbaye televiziyo. Jesus. Bose hayi yewe, ni ukubona ubyibushye burya nta rutege. Oh, Wanjye nahembwa umushahara wa mbere ndawukase utaranatangira gukora. Ni icyaha yego. Iyi nzu ni iyawe se? Siko ntunze imbunda, ndakurasa, ndakurasa, ndakurasa. Urabona jita umubise, urabona jita umubise. Rero muva hasi ubyukanye umukinyi nisubire yose. Rero rero uko hari utarapfa. Wagira ngo mfe napfa kuza akariho nyicira. Man, mfite n'inzu nziza. Unashaka kuyigomora? Oya. Ushaka kujya mbese nko kungiza iyi. Bose ni urutege ruke ruke rwawe, sibyo? Ahubwo zukomera, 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 udukomeye ingingo zose udukomera. Kujya gukingura yose uyubatse. Bose bwakingura. Noneho rero wowe wicaye aho ngaho. Aka niko kabati. Oya, nyina ko ntabwo ari akabati, akabati ni akazana, akabati ni akazana. Iga ntugire ubwoba, baranga ko ibintu byiba, baranga ko ibintu byiba, wowe ntabwo umaze kubona ibisabo. Wari uzi ko nzasa nta kibazo. Hano ngiye kanda, ngiye akadobo aze akurebe nyine mwumvikane uburyo muraza mufatanya imirimo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ntare ntare ntare. Kanda ngiye akadobo. Ntare bigize ko mbaye shefu. Ni umubosi waza ari umukire amufite ikizu kimeze gutya bagisobanuye igikoma n'akakanyama, yes, akanyama, yes. Buriya hano bashyira gaze ngiyi njye kotsa kiragaragara saa kimwe cy'amazi. Intwari. Musore yaba ari biki? Intebe nsanzwe nyibonamo, yewe n'amatara n'iki byose ndabona bikirimo. None umuntu yaba ambwiye azanye ni dayimoni, ni umwuka, ni iki? Amanye bya bintu namaze iminsi anywa biba bimaze kumuyaza mu mutwe. Kanze mubaze, kanze mubaze, kanze mubaze. Ureba nawe. Iki? Arancitse. Inde? Cya kigabo nari nzanye hano kigiye hehe? Kukimbaza se twatuye kumukiza? Canze undebe ko ntagisohotse. Ugeze ubu ukibona se mbaza kigusura? Se kigiye koko? Ikibazo rero. Nawe rero uragibuka rero nza kunywa. Wewe sinari kubizi. Nawe kwa. Kigabo kigera. Mwana, ni wowe kumbaza kazi? Musugo yabaye indera, mutwa naho ndi cya kigabo. Kiye ndakica. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Reka nsobanurire. Munsobanurire sha. Ngani n'inyundo. Kanze. Wibuke na gaze. Aho zimaze. Tuzahita rufite. Napfira umuntu se. Guteka abantu wawe salama. Banzani inyundo banze bakura ube mwambi. Jesus. Ugiye kugitazongera gutekereza ku byo n'umunsi n'umwe. Nari ngiye kubibika. Banza wibuke n'ibenzi. N'umushito. Ibenzi. Ipenzi. Yampaye. Ibenzi ra. Jesus. Akaza kumufasha da. Turashize none. Akantu nikaza kugukorera umutira. Akantu nikaza kugukorera umuti ko ntabwo kabita kabisubiza vuba vuba. Hondamo hano, hondamo hano. Reka nze mbigukorere neza. Nyamuneka.